Buke buke. Karibu. Yego yego data we. Turashitse turashitse. Iwe niko bya Mungu. Mukecuru arananiwe. Aha niho muba da. Yo. Barubatse bagica kuko natwe iyo bagica batadusenyera ni uku ziba zimeze. Iyo badasenya ni uku ziba zimeze ni ukuri. Se ba muzehe basigaye. Uku naha nakore kwimana jambo umuswi nyine yabaye mu mushasha mwiza. Umushasha w'Uburundi ni mwiza ye. Ariko shitse hano gica ntuze. Uwo shitse hano rubaratiza abona niko yohatwika. Ariko yovuze ikidashi. Rubarati. Okay. Okay, yovuze ikidashi. Ndarenga bya Mungu we. Bakumfata ukuboko da. Ushobora kuharenga mukecuru umaze gusaza. Ese ko hari ahanyerera? Ko hari kunyerera? Niko basize amasabune menshi. Ndabona aha hantu hanyu. Muzehe se ni ushoboye. Muzehe se niwe. Uko tutuze wasiga agahanga. Aho tuzabavira. Ko haranyerera. Ari nta mabuye bajya wa. Oya si amabuye. Si amabuye. Oya. Ana nuko baza bubaka hano nyine nuko. Si amabuye. Bagira vaje narushe. Narushe. Umuntu yegamiye. Nibakingura umukecuru yawe. Usanire mukecuru nyakibazo yarashaje. Narushe. Tugiye kwinjira muri izo biyo komanyi. Jamu. Sarire naje ko ndibona. Ko ndi kwibona wowe gaciko. Sarire naje ko ndibona. Ukuri kose ko ndibona. Icyo ni yemwe ni ibyombo kugira ngo bakingure. Ese agize gute umusatsi? Uyu niwe wa hano. Twashitse. Uyu niwe wa hano. Urabona ko bigejeje wewe. Kaka yarashaje. Uranzima. Uranzi. Akuzi. Ntabwo heruka kenshi. Kwewe. Se biriya ntibikafite mu mutwe. Biriya ntibikihambire mu mutwe. Ibyo. Yari definishe. Ariko noneho ndatangaye. Cumbikire bya Mungu. Narangiza yamazana inzu yose yuzuze. Kaka gakecuru kakambwira ngo unyariswishije. Niba bazwishije. Urakaruzi. Mwari mukomeye se iyo mwavuye. Ariko murarusha. Turarusha cyane twagenze. Kaka yarusha. Ayi wewe ko yasinziriye. Nyirakibatsi yarushe. Nyirakibatsi. Ayi wewe. Ubona ko ari no kugonda. None azaruka. Yarushe we yakoze ibitangaza. Yaragwaye. Twarageze hariya i Remera abanza gufatwa aragwara. Ngo haba malariya nyinshi. Nta muganga cyane. Niko baza bavuga. Shugira mbasingirire. Reka nyake kaki nkonigiwe. Reka nyirakibatsi agira umushinga reka. Mwobipfa mwobipfa. Ka. Warushe igihe waziye kaka we kandi warushe zananye kwakire nyishire nyegeke hari. Reka arashyira hasi ni kuryama ararushe zananye muyinkoni nta kibazo. So kuyizane wewe namara kaki we turamubembereza bukebuke. Kaka yarushe. Nimureke nyirakibatsi. Njye mbaye umwana wo kumbembereza amaze kuba umukecuru wo kubura ubwenge ku buryo mu. Oya kaka we. Si wowe nyarimbwiye ibisubizo bishobora byamunga ari hehe byamunga ari hehe bijye sinzoka. Ariko kaka arashaje wa. Kaka arashaje. Nazungurutse ndazungurika. Mwarushe cyane. Urugenzi ni rurerure ngo niko baza bavuga. Twebwe kandi turahageraga tuba hano mu gisagara ntiturazamuka iriya ruguru, ariko baza batubwira ngo ni kure. Muzohagere Ibiri ka ese kaka karavuga ngo tunasohoka. N'umuswara wanjye. Wowe wibagiwe, nta kibazo tuzokugurira. Mwakubara akaduha ejo twitse Uvira cyaje tuba twagiye mu bukwe bwa Nkuzi Radogeyasi yahise abuduhereza. Ni ubushifu Hapana kumenyo. Ivyuya yewe. Sarire. Akira soko. Kubera mu vyuma yewe. Ni igikombe twebwe hano nizo tuzatumweramo. Ni igikombe soko. Ni ibikombe by'ibyuma tuza tubikoresha twebwe. Twebwe ntavyo tugiye. Aramira mu bitera yibonamo. Niko muko. None uko igikopo tabiheramo abashira abandi. Oya ye. Ibi nivyo bikombe twe tuza dukoresha hano Bujumbura kandi nta bindi bihaba. Oya nta bindi twe tugira. Nta bindi. Niko yewe mwana, uriko uranzanira igikombe kidakundikiye. Usarire ukicara kuri bino bintu bikuriyo. Ariko none ku ari Niko yewe mwana, ko wazanye amazi kuri umuriro. Arashushe. Ipfa kumwe. Ese uyu mupira nonoka. Ayiwa. Namubonye. Umupira ni ribaya. Yewe, ubwo ukurajana ibizigira ku musozi. Ibi. Nakanze umusengeneza wanje yantumiye iriye kubuvira. Ndavuga ngo sinohemuka nk'umutekano. Kandi afite politike. Afite politike namubonye. Kandi none ko mutambuye ibirato. Ko mutambuye ibirato ka amburi yose ka yose ka. Twambura ibirato se uko twambutse. Kubera iki mwankandagiriye kwita. Oya ni mwambura ibirato twanje tuzadukandagira. Ntabwo twambuye ngo kanswe. Turakomeye. Urubanza rwageze. Ariko abanzi rero turavugana. Oya ni abantu bo muri Kongo bansuye ni abazee. Uraza kubabaza amakuru. Yahe. Wagute mwana. Usanzwe tugiye kubikuramwo. Tugiye kubikuramwo nukuri. None ntaki nimba mwatetse ibishingi birareka kunuka. Niko muko. Oya ye. Reka. Nimba batetse nimba babazi ibishingi birareka kunuka. Umenyeka kuri baba. Ubwo wasanga ari hayi. Nimwambure cyo murashaka kugisha. Nimwambure. None wezo zarako zabaye imyeru zagize arasa na nyabaraza. Nyabaraza. Tuzi mu manikiro. No. Namwe ndize. Abantu bazi babandi si ngombwa ngo bavuge rwose. Inzara zanje kandi yatwara narati. Ahubwo je nanibaje ngo nizo ko washize mu mutwe no kusha. Sinyambure. Sinshobora. Umwana w'uruzi akarambuza abanandi ibirato, ejo azobambuza amakoti n'amasapo, aribyo byubahiro byanjye. Sina nabikubwiye yewe Stephanie, nabikubwiye nakubwira ngo mu gushasha tubwiye hari ahantu aba inshoreke abakobwa bisajije bataye umuco za Mungu. Namubonye hari ukuntu yari yambaye ikimono, nimba gisonye nimba kivete gifite pasura igera yari yambaye, noneho n'ibyo mu maso namubabwira iyo mureka kumushingira. Ngupangire nguje gukora ubukwe, none kuri amuhamagara famiye yanyu yose ukayizana muno. Bariya ni ababyeyi umwe ni mama. Jewe uranze umwana w'ibujumbura, jewe gasi nzobishobora. Reba hari ukuntu bankandagirire ku itapi, genda ubabwire bambura ibirato. Jewe barambura ibirato sinokubesha, naragupangiye tabwo napangiye iso na nyoko, kurumva neza. Jewe tabwo nzoza mpaha buri munsi kuva none uzoza ubahahira, kurumva neza, uzoza ubahahira. Ubukwe wihangane. Kare. Karibu. Ni meza. Meza nkabana. Natwe ni meza. Ngaka gatebe aha ngaha. Karibu. Yego. Yambo. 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 Karibu ma. Ni meza. Murakoze. Ni meza. Gusa ni ngabo yo kwa biraboneka. Abantu bazabasa. Abantu bazibasa. Usajene kandi batamukiranije. Ashobora kuba afite igikebe cyawe. Sinagira ngo abanyamurenge bose uko tuvukana. Amaraso kujya baramwe. Ni ukwibwira. Ubwira ko tuba twagutoye ukuboko. Mu bijabo. Oya ni mwijabe. Wagenze. Ni mwijabe muzehe. Ni mwijabe. Mu bijabo kandi ni hehe? Bujumbura twebwe tugira Mwijabe si ijambo naho mukazijana. Ngaze jabira none ni quartier bamwe abantu b'abanyamurenge. Sigamo mu bijabe. Mwijabe ni quartier. Muzi quartier. Yewe ibaraka byari bihaba kujya twakadusuza ibaraka hari haba amakarara. Murashaje mwakane. Ari urasa n'umuto mu muke. Duha mubimbonaho. Misatsi ni nkaho. Aho yasinye gukubita humura. Humura. Ntakwizigirana. Iyi ngiyi kuko aha ni $10 baraberewe cyane. Baraje ku ntambwe ngufi cyane. Ngabo amashyi menshi n'akaruru. Amashyi menshi mwongera amashyi. Murakaze neza abashyitsi bacu. Atwegereze Pasiteri Anani. Reka basabe mwongere mukubita amashyi menshi. Kubw'uyu munsi mukuru w'abana bacu bashimye kurushinga.